Imoni bazamutse guteza impanuka. Nemera ko n'umuntu asenze zava. Barahari wandi harahari no mu hari no mu diamondi. Umukobwa. Hariya. Hari mu diamondi umukobwa. Umubwira hano ari sindimo mureba ahubwo. Bara mu diamondi ari ku muhanda. Reba uturutse hepfo. Ku mushumba mwezo zamuka. Yego. Uriya muhanda ukata imodoka zayaga zikunda kuza tano tutwiba uri maso rero yego ikindi Imana yambwiye ngo abantu baba bari umutwe wo hejuru y'amaso mwareba imbere yanyu mukabona ntimureba neza mukabona harimo ibihu musenge imana kugira ngo ibatabare iki emana we yesu we ingoma yawe ni amamare basuhuza kandi tubifurize ibihe byiza tubifuriza kugubwa neza aho mudukurikiye muri hose Uwiteka Imana abagirire neza kandi neza cyane hanyuma nkuko mubibona twongeye kugira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana uraho neza mutumisha wa Mungu ndaho amakuru y'iminsi karimize bunguri cyangwa se yararutsinze kandi ntabwo ruzagaruka ukundi murimbye akavuga ngo ntabwo ruzongera kubaho ukundi ariko birashoboka ko warangara ubwo urupfu Yesu yatsinze nawe urarwumva ni urupfu rwo kurimbuka naho urupfu rwo gupfa mu buryo bw'umubiri birakunda cyane n'uyu munsi yenda hari benshi batakaje ubuzima bwabo nakare gaciyemo hanyuma rero mukozi w'Imana ndakubona yego mwami Yesu ari kumwe nawe rwose reka ngusabe kugira ngo usenge Imana ubundi twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi yego reka dusenge mu izina rya Yesu Imana nziza Imana y'urukundo Imana yo kwizerwa Imana yo kwiringirwa Imana twakurikiye ishoboye byose idashoboye ikintu kimwe turagushimye turaguhimbaje kuko ushoboye byose ngaho rero ushoboye byose wakoraho n'ibyo tubona ibitubabaza bituma tutishima bituma tutanezerwa ibyo byose wabikoraho uruhukira kutujya neza tukugiraho umugisha ndasenze nsengeye Kristo abakurikirana iki kiganiro abakibona mu izina rya Yesu baho umugisha kandi ubahe gukomera kandi ubahe gusenga wongera amasi ibihe byo gusenga kandi ikiruta byose Kristo biyereke ubezo watunganye ubahagarareho wagere neza bakugiraho umugisha ndasenze rero nanjye nisengera kandi nsenze nizeye ne mu izina ryawe Yesu amen urakoze cyane Imana amahoro iguhereze umugisha kandi iguhereze umugisha mwinshi yego ubwo usenze wizeye mu izina rya Yesu Kristo ibintu byose biraza kugenda neza abantu bamaze kukumenyera nk'umuntu uza hano kuri kamera ufite message ushaka guhereza abantu bari hirya no hino abantu bose badukurikira hari umuntu wabo nyandika muri comment ngo muravuga ngo mwaje kubwira isi ngo ubwo se muvuga indimi zingahe nagira mubwire ko nawe nubwo yavuga indimi nyinshi ntabwo yagera ku rwego rwo kuvuga indimi isi yose yumva ariko Imana uwo ibishaka kuburira arumva yanasemurirwa nimba uri umuntu w'umugabo ukaba uri umuntu w'umugore ukaba uri umuntu uciye ubwenge nta mpamvu n'imwe yo kurwanya abantu ahubwo urabashyigikira murakoze cyane nizere ko uyu munsi nabwo uzanye message cyangwa n'ibindi turi buganire wongagarize urazizanye ariko icyo nagira ngo mbanze mvugeho yego nkongo uruvuze ngo wavuze gutyo
arega ndabwira ngo ndakwabwira ngo mujye musenga musobanukirwe arabateshimira ko ubutumwa bw'Imana butambuka bakumva bakuzibiranya kugira ngo ntibutambuke maze ko Satani watari mu kazi arimo nawe arimo arakora arimo arakora ibyo rero ntuzabyibaza cyane ntuzanabitindeho yego kandi Satani nawe akorera mu bantu niko bimeze urakoze cyane ubwo rero ufite izo message nizera neza ndashidikanya ko ziri buze gutambuka kandi zigatambuka neza kandi abakunzi bacu barabikurikira n'uyu munsi turabengeza kugira ngo bicare noneho bakurikire izo message kuko ibisarurwa n'ibyinshi ariko abasaruzi ni bakeya Imana iriho iravuga hari igihe tuzakenera kuvugana nayo tuyibure ariko uyu munsi dufite amahirwe yo kuvugana n'Imana dufite amahirwe yo kumva icyo Imana idushakaho ariko witegereje ukareba ubona ari iki kintu cyateye abahanuzi ubwoba gituma batagihanura kuko mbere wabonaga rwose abantu bashyushye abantu bahanura abantu bavuga iby'Imana bashize amanga ariko uyu munsi ubona kabisa ko harimo icyuho usanga izindi social media zivuga ibijyanye n'ibindi arizo ziboostinga ariko ugasanga social media za gospel zikenye abakozi b'Imana niki gituma abantu badatinyuka kujya kuri kamera ngo bahamye Kristo reka abandi bavugaga babeshya abantu banabeshya Imana ngabe Imana yabigije yo yatangiye kubigezayo rwose hari ababeshye barabeshya Imana irabihorera Imana irabihorera barabeshya babeshya abantu bayo Imana irabihorera barayibeshyerera bihorera ariko narababwiye ngo yaje gukubura hari ikiganiro twe yadukarabwira ngo Imana yaje gukubura kandi koko yaraje ahubwo mu minsi itanu nta nabo muzajya mubona cyane Imana igiye kubakubita bamwe bagiye gufungwa aya macano mubona agiye guhagarara menshi amenshi amakene yazasigara ayo makuru ndayafite Imana idutabare cyane yego murakoze tuguhaye umwanya rero kugira ngo tugezeho icyo Imana yagutumye kuko muri iyi minsi ntabwo turi kwifuza gukora ibiganiro birebire ubundi gitinze cyane n'iminota 25 kuko hari abantu batumva ubutumwa ngo baburangize bitewe n'uko bwarambiranye yego ikindi rero Imana yambwiye ikunda kumbwira ngo mbwire abantu basenge yego reka turebe turebe mu Befeso yego Efeso ibice bitanu yego umurongo wa 14 dusomera twongo kwavuga mu izina rya Yesu Abefeso 5:14 yego nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye we kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira Kristo Yesu shemwe ye usinziriye we ngo kanguka ngo Yesu abone uko akumurikira yego kuko nuko mwirinde cyane uko mugenda ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda nshuti zanjye mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi nuko ntimukabe abapfu ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi
kandi ntimugasinde inzoga zirimo gukubaganya ahubwo mwuzure umwuka ahubwo mwuzure umwuka haleluya mani guha umugisha amen birumvikana cyane birumvikana reka dusoze ku uyu murongo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmba mucuranga yego umwami wacu mu mitima yanyu amen mujye mushima imana data watwese kubwibi kubwibintu byose mujye mushima imana mubishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo mwakire neza ijambo ry'Imana amen amen ngirango ijambo dusomye twumvishe ngo tugende nk'abagira ubwenge twa kugenda nk'abatagira ubwenge hari umuntu utwara imodoka akava mu rugo mu gitondo adasenze yajya kuryama akagwa mu giti nta gusenga iyo niyo mesaje nzanye rero musenge ubushize ndabwiye ngo musenge muri iki gihugu cyacu musengere impanuka mukomeze musenge musengere impanuka kugira ngo Imana iturengere kuko nabonye impanuka ikomeye cyane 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 ariko niwumva nkumve ko ari cyane impanuka ikomeye cyane ngira ngo urabona hano Remera kwa Rwahama yego hari ahantu hari icyapa kijya Kimironko hakaba n'umuhanda uruhande rw'icyo cyapa ari umuhanda umanuka utunga kwa Dodo ujya mu ruturusu umanuka mu ruturusu uragenda ukagera hasi ku kabande kuri ADPR hari yego ariho utunga ku mushumba mwiza ndagira ngo abantu mubyumve abantu muca muri uwo ya muhanda muri iyi minsi muhanda mu witondere nta muhanda ugiye kuberamo impanuka ikomeye uri ya muhanda ugiye kuberamo impanuka ikomeye cyane iyo modoka iturutse ruguru kwa Rwahama impanuka yerekeza mu ruturusu abantu bakunda guhagarara abamotari mbese uri ya muhanda mwigengesere cyane kuko urimo impanuka iteye ubwoba mbonye imanuka imodoka imanuka iramanuka ibura feri ikubita amakwasiteri iragonga ibintu byose iragonga uko birakomeye impanuka ni nyinshi nkunda kubibabwira n'umusengere ko iyo mbonye hariya yo iteye ubwoba cyane iteye ubwoba iteye ubwoba iteye ubwoba iteye ubwoba iteye ubwoba mu maso mani turengere iramanuka iteye ubwoba cyane mu isengero inshuti zanjye musenge mube maso musenge Imana amahoro rero ibarengere kandi turengere tube maso dusenge kugira ngo Satani atatwiba Satani atatwiba mube maso rero yego ikindi Imana yambwiye ngo abantu baba bari umutwe wo hejuru y'amaso mwareba imbere yanyu mukabona ntimureba neza mukabona harimo ibihu musenge musenge Imana musenge Imana kugira ngo ibatabare ikindi hari abantu batambwe kuzimu batabizi namwe Imana yambwiye ngo mbabwire hari ibimenyetso ujya ubona ukabona ukumva ntabwo bisobanutse kuri wowe ukumva ubuzima bwarahindutse ukumva ntubuze ahantu uri ukumva ntuze ahantu uriho urara wagira ngo urahomereje wajya ngufashe agatotsi ukabona mu maso yawe ukabona ibintu bitukura cyane gusa ntugire ikindi ntugire indi shusho ubona Imana y'amahoro yambwiye ngo nkubwire ngo usenge Imana kugira ngo Imana ikurengere ube maso inshuti yanjye usenge
Ewe maso usenge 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 ikindi namazo ndi makoba ndi magushya ntabwo ari muri byago ko byo hanze yego muri iki gihugu cyacu maze arimo arashya ndabo ndabona maze ashyari menshi ashyari menshi hari n'ayabasha kugaragara ko ku mbuga nkoranyambaga ariko hari n'ayatagaragara anambwiye ngo musenge musenge kugira ngo Imana ibarengere musenge cyane Imana iyo mu gihugu cyo mu ijuru ibarengere ibahagarareho nta wundi wo kuturengera nta wundi wadutabara nta wundi waduhagarara usibye Kristo wenyine mube maso rero dusenge kugira ngo Imana amuhorize itugirire neza uvuze ku kintu cyitwa impanuka y'imodoka izagonga izindi unavuga ko Imana yakweretse aho bizabera ese nta kintu twakora nk'ubu yenda nk'abantu tukaba twagenda twahagarara tugasenga ndavuga abantu bayobowe n'umwuka wera w'Imana Imana igahagarika iyo mpanuka birashoboka kujya gusenga rega birakwiriye gusenga no gusenga muri ibyo niba aremye ngo gusenga yemwe gusenga ikingurije gusenga bifasha umuntu imana umubano no gusenga rero ni ukuba maso tugasenga kugira ngo Imana y'amahoro itugirire neza cyangwa Imana itugirire neza Imana itugirire neza ikindi Imana yambwiye ngo mureke kubiba urwango abarozi namwe mufite akaga abarozi mufite akaga ndagira ngo mbwire abantu barozwe ko Imana yambwiye ngo igiye kubakiza amarozi Imana ngo igiye kubakiza amarozi ariko abarozi bafite akaga umuntu warozwe umuntu ushaka kwihana waroze ubwo ni hagati warozwe n'uwarozi yego cyane cyane ariko warozi uzi ko ari umurozi uzi ko agira umutima we haba mu rwango rukomeye cyane yafatiye nimero akazaduhamagara akatwaturira tukamusengera Imana ikamubohora kuko birakomeye Imana igiye gutabara abantu nawe utazaburamo kubera ayo marozi yawe utazaburamo kubera urwo rwango rwawe niba ushaka ijuru niba ushaka Imana ikugirira neza ikaguha ikiburi kimwe wifuza mpamagara kuri nimero ature tugusengere mpamagara kuri nimero ni 0788 96 947 41 kirango mwayumvise kimwe nuko ashobora kuba ari nk'ahantu kure yakwegera urusengero rumwegereye nabo bamufasha cyane cyane kandi nabo bafite uburyo bwo kugera iwe ibyo biroza akabitanga bigatwikwa bikagenda cyangwa akaba yanaguhamagara ukajyayo ukabikuraho uko Imana ikeneye Imana ashaka ko dukizwa Imana ashaka ko dukizwa tugakizwa kuko wagiye kuba umuntu wasenze umuntu utarasenze rwose nta hantu ari mu byumve nta hantu uri niba udasenga ntaho uri we reka kwishindikiriza ku byo isi bamugana baba bamuririmbye gusenga ni ubuzima gusenga n'ahandi hari ubuzima uzampamagara nsaba ko dusenga nzakwitaba nunambaranye nzaguhamagara ariko ereke njya ngira ikibazo yenda wihangane si ukugucira rezo ushobora kubona ibintu byinshi utaba ushaka kuvuga kuko hari igihe mbona umutima wawe urangiye neza neza ahubwo nkikanga ko ugiye kugwa hano kuri kamera
ari ibintu ubona ukabona birababaje ariko nanone ntubivuge Mbishara kwa ngu ni mfuje ngu nje mfuga ngu nerule Ura mgeleza kwe rurase Wakumbeshi vijana fuzi jutumbishu kabili kako Aba mgeleza la vanyama ukaribu wa gomba kubijomba Na ibija mbishi ni ibija njine bijombi Ibija mbija kukwani bijombi kujenewa Nga hore rote gura ijihe Uzaje gusenga muri iyi minsi ukuri hira amanukari Kuki impanuka nemera ko ushize atubwiye ko ziterwa n'abadayimoni utubwira n'uburyo abadayimoni bazamutse guteza impanuka nemera ko n'umuntu asenze zava barahari wandi harahari no mu hari no mudayimoni umukobwa hari uri mudayimoni umukobwa amubwira hano ari sinde mu mureba ahubwo uri mudayimoni ari ku muhanda reba uturutse hepfo kumushumba mwezo zamuka yego uriya muhanda ukata imodoka zayo zikunda kucamo umuturusu uri muhanda iyo uzamuka ukagisa nkaho nshya gukata cyangwa uzamuka uwo ariya niho umuzimu w'umukobwa ari uteza impanuka niyo mpamvu agiye kubera impanuka ikomeye cyane muri uwo muhanda nkubwiye bataragera kuri urirya Kimironko n'epfo yawo imodoka rari za buraferi iriya nzu uriya ukatujya Kimironko uturutse Remera ko hari abanyonzi bakunda guhagarara uke winjiramo gutya n'imodoka iza buraferi imanuke gongane n'izindi gonjya buzasanga mu muhanda mbese ni impanuka ikomeye no gusenga rero urumva ko nimba ari umudayimoni rero nta kindi kizamukuraho uretse amasengesho duherukana uri guhanurira impunzi sinzi rero ko mesaje zarangiye wari ufite duherukana uri guhanurira impunzi hari abampamagaye bambwira ati bose Imana ivugana natwe yarabitubwiye sinzi niba nawe baraguhamagaye baramhamagaye sinzi n'impamvu badataha kuko na leta ikomeza gushishikariza abantu gutaha ni ukuri Imana ibacyure ibageze iwabo mu Burundi amahoro ntabwo ari mu Burundi gusa ariko ntabwo ari Burundi gusa navuze n'abanyamurenge ariko abanyamurenge ntabwo ngewe nzi ubwo si igihugu bazatahamo ni iki ubundi ni abahe ubundi se kuri ibyo nyankubaza njya nkunda kukubwira inzira z'imana zirenga igihumbi uzi bizagenda biteze njye ntabwo nzi ngo abanyamurenge ni abanyarwanda cyangwa n'abakongomani njyewe ariko namanura uko ntege twe nakubwiye ko ari abanyamurenge sinzi nubyumvishe gutyo nuko nk'uko umwuka yambwiye nanjye ntabwo njye gutandukanya abanyamurenge n'abatari abanyamurenge ntihatashe yewe bihangane gutaha se gutaha bazataha ndaza kukubaza ikindi kibazo kuko ntabwo turi burambirane ikibazo sinzi niba ari wowe nakibajije ariko nzi ko nakibajije atakinsubije neza ni gute umuntu ashobora gusengera abantu yarangiza akavuga ngo abadayimoni birukangiye mu myanya y'ibanga akajya gukora birashoboka nkamwe musengera abantu ese koko bajyayo cyangwa ni ya mayeri wajya kumbwira njye ubundi hari ibintu bigoye mba ntashaka kuvugaho abantu babyumve neza babyumve kandi babyumve babitege amatwi babyumve narababwiye ngo ntabwo abantu bose basenga ariko basenga imana ndababwira ngo satani nawe arimo arakora
ntabwo umuntu azasengera umuntu bamubwira ngo abadayimoni ngo birukiye mu myanya y'ibanga ngo abasengere ngo abazimu bashye abo ni abazimu. Umuntu byabayeho rero garura amaso ariko ibyo bibaho kugira ngo muhumuke. Hari ishuri hakigerageza Imana gushyiramo kugira ngo uhumuke ube maso. Niba byarakubayeho rero humuka ube maso. Humuka ube maso usenge. Ntabwo mpamya neza ko ubu ngubu asenga Imana. Yewe ni basenge rero ni ugusenga. Ugusenga rwose. Urakoze cyane. Hanyuma rero reka ngusabe kugira ngo utambutse nimero yawe ya telefone nurangiza usenge Imana. Nimba nta kindi wemera. Nimero ni iriya, ni 0782 96 97 41. Ushobora kuba waburushye, ushobora kuba waburemerewe n'umugara dusenge, ushobora kuba udafite akazi, ushobora kuba waba uremererwe n'iby'iyi si, ushobora kuba waba uri muri icyo gihugu, ushobora kuba ukirimo ariko ukabona ntibimeze neza. Duhamagare dusenge, Imana izaguhagarare kurengere. Urakoze cyane. Karibu n'isengesho. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Uri Imana nziza, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa. Ndakwinginze ngo utabare ubwoko bwawe buri muri kiriya gihugu. Ndakwinginze ngo ugihagarareho mu izina rya Yesu Kristo. Indege zakuye abantu imitima mu izina rya Yesu Kristo, ariko bahagarareho. Batubwiye ko abawe baza uzabarengera, uzabahagararaho. Ntabwo dusengera Abanyarwanda bariyo gusa, rero turasengera bose hamwe rusange. Ngaho rero mwamurukira kubana nabo, bagirire neza, bakugiraho umugisha, kandi bazavuge neza yabo, bazahamya kugira neza kwawe. Ngaho rero Databuja, baremera ubuhamya bw'ibyiza. Urakoze kuko byumvise kandi asenze. Mbasengera ngo bikurweho mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Murakoze cyane. Imana mahore bahereze umugisha, kandi tube maso dusenge, kuko tutazi umunsi umwami wacu Yesu Kristo azazira. Imana mahore bagirire neza. Sharoma.